Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, turabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Abakurikirana ugusengarwa turabashuhuje. Imana yo mu ijuru bamera umugisha. Abantu bose bakurikirana ibiganiro byo gusengarwa, Imana yo mu ijuru idakiranuka ngo ibagirwe imirimo namwe igira ushaka kubibuka. Nagarutse rero nitwa Ishimwe Sirasi. Nagarutse muri studio zo gusengarwa. Nagarutse ndi umugabo, mfite umudama n'abana. Ngarukanye ijambo ry'ubuhanuzi. Imana yashyize ku mutima wanjye ndushaho kuza kubabwira. Ndagira ngo turisome none ubu ndasigaye turushaho kuriganiraho mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Turarisanga mu Kuva ibice 15 umurongo waho wa 24. Turasoma mu Kuva ibice 15 umurongo wa 24. Reka dusome. Aravuze ngo abantu bitotombera Mose bati turanywa iki? Atakira Uwiteka amwereka igiti, ajugunya muri ayo amazi ahinduka meza. Reka dusubiremo. Aravuze ngo abantu bitotombera Mose bati turanywa iki? Uwiteka amwereka igiti, akijugunya muri ayo mazi ahinduka meza. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Mbaza ni ijambo muri iyi minota rivuga ngo Uwiteka atanze umuti. Atanze umuti nk'uko yawuhaye Mose akawujugunya muri aya mazi. Uyu ni Mose tugiye kuvugaho ari kumwe n'Abisiraheli. Mose murabizi yabaye mukato, akata Imana ikamurindira. Mose niko mvuga amateka menshi, agera aho ajya kwa Farawo, niho yitiwe izina yitwa Mose, akuba ko umukobwa wa Mose ari wari wamurokoye kandi byari ngombwa kwapfa. Aragenda araharererwa, amara imyaka 40, yiga iby'igisirikare, ariga, ariko igihe kiragera abona Umwisiraheli arimo ararwana n'Umunyegiputa. Agira umubabaro kubera ko yarize imyaka 12 y'ubugufi ari kumwe na mama we, amuganiriza amateka y'Abisiraheli, amubwira uburyo agomba kuzitwara, agenda arushaho kumubwira amateka y'Abisiraheli. Arangije abonye Umunyegiputa arwana n'Umwisiraheli, nta kindi yakoze. Yaragiye afata Umunyegiputa, Bibiliya itwereka yuko yamutabye mu mucanga amaze kumwica. Igihe kimwe rero Mose afata ikintu gikomeye, ngo Abisiraheli bongera kurwana, ngo mu kurwana agiye kubakiza havamo bavuga ngo natwaje kutwica. Bituma ahunga rero, aragenda arahunga ajya kwa Yetiro arahaba, nawe yahabaye imyaka 40. Igihe kiragera Mose uko yaragiraga intama za sebukwe Yetiro, muri uko kuragira intama za sebukwe Yetiro ndimo ndagenda nihuta, araziragira ngo igihe kimwe igihuru kiraka, ngo cyatsa agenda gisanga, ngo agisanze Imana iramubwira ngo kwedura inkweto zawe, kuramo inkweto zawe kuko aho ugeze nahera. Imana ishimwe. Iki Imana iradusaba kugira ngo twihane muri byose, twihane mu byo ducamo, twihane mu byo tunyuramo, kugira ngo ubwayo nitureba itubone tunogeye imbere y'amaso yayo. Imana ishimwe. Mose ngo avugana n'Uwiteka. Uwiteka muri ibimenyetso ndimo ndihuta. Avugana n'Uwiteka. Uwiteka muri ibimenyetso. Ibi bimenyetso arabijyana, agenda kwa Farawo. Ageze kwa Farawo, ibimenyetso abikoresha no mu Bisiraheli. Sinirwa mbivugaho, ariko tuzabivugaho nibiba ngombwa. Aragenda ageze kwa Farawo akora ibimenyetso, kuko yari yahawe inkoni yari yahindutse inzoka, uko yari yahawe ubutware, ikiganza cyari kirimo imbaraga cye. Imana ishimwe. Aragenda ibyo bimenyetso abikoresha kwa Farawo niyemera. Farawo agera haranga, ariko Imana yari ifite umugambi ku Bisiraheli. Imana ishimwe. Imana yari ifite umugambi ku Bisiraheli. Mu myaka bari bamazeyo 430 yari myinshi, ariko Imana kubw'umugambi yari bafiteho, yari yariyemeje yuko izabakura mu gihugu cy'umubabaro, mu gihugu cy'agahinda, mu gihugu cy'akaga. Imana ishimwe. Igimenya inzira n'iminsi, imibabaro ucamo Imana irayizi. Igihe kimwe rero Mose nta kindi cyabaye, ngo akomeza kugenda abwira Imana ngo Uwiteka nkomeza, Uwiteka nyambika, ni wewe wampamagaye, ni wewe wantumye, nyambika izindi mbaraga, ongera unyuzuze. Mose ngo igihe
kiragera, Imana ishimwe, ngo igihe kiragera ngo abwira Abisiraheli, kuko Farawo yari yamaze kwemera, imfura zari zamaze gupfa, Abisiraheli bageraho bafata umwanzuro wo kugenda, kuko Farawo yari yabarekuye. Imana ishimwe, Imana ishimwe ko umwami wacu ashoboye byose. Ni umwami uhambaye, ni umwami utuye ahirengeye, ni umwami ushoboye, ajya akora ku manywa agakora nijoro. Iyi Mana muyizere, ni Imana ikomeye. Ngo Mose ngo afata n'Abisiraheli ngo baragenda bakambika, baragenda mu butayu, baca mu nzira ya kure, bageze ku nyanja, bagera ahantu hari imisozi, ngo bakambika aho ngaho, kuko inyanja babonaga batayambuka. Ariko Imana ishimwe, iby'Imana igireba, ibibona ari bitoya ku buzima bwacu, ku buzima bwawe, nubwo ubona ari bigari, nubwo ubona biguteye ubwoba, ariko Imana yakuremye igufiteho umugambi wo gukura mu nzira ibyo ubona biguhiga. Ngo bakambikaho ku nyanja, ngo muri uko gukambika Imana ikora ikintu gikomeye. Mose ngo agira ubwoba, abantu barahahamuka, bacika intege, bariheba, bajya kure y'Imana. Ariko Imana yari izi ikigomba gukora, Imana yari izi ikintu igomba gukora. Ngo Farawo n'ingabo ze barangiye birukankana Abisiraheli, ngo muri uku kubirukankana ngo Abisiraheli babona ingabo za Farawo ngo ziraje. Ari ikintu cyantangaje, ngo Farawo yazanye amagare 600 y'intambara ngo yarakomeye. Ngo Abisiraheli babonye ukuntu baje biruka, ngo barahahamuka, ngo bacika intege, ngo bariheba, babona inyuma yabo baragoswe, babona imbere hari inyanja. Ariko Imana ishimwe, aho ubona hatari inzira Imana igihaca inzira. Imana ihimbazwe, aho ubona bitakunda Imana igihashyira ibikunda ku buzima bwacu. Ngo Mose baramubwira ngo ubundi niyo mpamvu watuzanye muri ubu butayu, iyo turekera aho twabaga, iyo turekera mu Egiputa tukirira amadegede aho kugira ngo dupfire hano mu butayu. Baramubwira ibintu bikomeye, baramubwira ngo ubundi mu Egiputa nta mva zabagayo. Ariko Mose kubwo yari yaratumwe n'Imana, haleluya, kubwo yari yaratumwe n'Imana, yari afite imbaraga, yari afite confidence yuko Uwiteka uwamutumye akiri kumwe nawe. Imana ishimwe, yari afite ubutwari, yari afite ubushobozi yari afite bwari Yesu de kote niwi. Imana ishimwe, uyu Mose yari afite ubushobozi bwo kwegerana n'Imana, bwo gusabana n'Imana. Imana ikagira ikimubwira. Mose ngo yigira hirya gato, ngo aganira n'Uwiteka. Uwiteka ngo aramuganiriza, aramubwira ngo Uwiteka, Mose abwira Uwiteka, aramubwira ngo reba ubwoko wampaye burananije, buneje ibibazo, bugize ubwo. Uwiteka aramubwira ngo humura, ndi kumwe nawe. Uramubwira ngo Uwiteka abwira Mose, aramubwira ngo genda ubabwire bakomeze bagende, inzira ndayica, inzira arayica. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Uwiteka azi ibyo agomba gukora ku buzima bwawe. Uwiteka azi inzira agomba kugucishamo ku buzima bwawe. Ibyo ubona bigucanga Uwiteka yabicangura, ibyo ubona byabuze waburiye inzira Uwiteka yaca inzira aho zitari. Imana ishimwe. Umva mama, umva mubyeyi, umva wa mugabo, umva wa musore, umva wa mukobwa, Imana ishoboye byose, nta cyayinaniye. Iyarinze Abisiraheli ikabarindira mu butayu, Farawo yabakurikiranye, iyo nawe iracyahari, iracyakomeza akazi ko kukurinda. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Uyu munsi nta kindi ngo abwira Abisiraheli, aravuga ngo uyu munsi mwihagararire gusa, muraza kureba agakiza Uwiteka ari bubazanire. Imana ihimbazwe, idakiranije ngo yibagirwe imirimo, ijya yibuka uwakiranutse, ntabwo yamukoze isoni, ntiyamutererana. Yemwe bantu bakurikirana gusengangwa, nimuhumure, Yesu aracyahari kandi akomeje akazi kuko wamutumye ni Kristo. Dushimiye Imana kishoboye byose, ishimiye Imana kigikora ibirenze ibyo dutekereza, dushimiye Imana kigiturwanirira, dushimiye Imana kigitwitaho. Imana iguhagarareho, Imana igushingirane gubutsinda, Imana izi kujya imbere, Imana ikugote abantu batakugota, Imana ikugote abantu batakumva, Imana ikumve abantu batakugira inama, Imana ikugira inama. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, kuko wakunze gukiranuka, ngo nicyo Uwiteka azagukiriza. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Uyu Mose agirana ibiganiro n'Uwiteka. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Mose agirana ibiganiro n'Uwiteka. Ikiganiro agiranye n'Uwiteka, Uwiteka amubwira ibintu bikomeye, amubwira ngo bwira Abisiraheli bakomeze urugendo bagende. Imana ishimwe. Imana iyo wayegereye ikubwira amakuru, Imana iyo wayegereye iguha ibanga, Imana iyo wayegereye iguha kode y'ibyawe.
iramubwira ngo bwira Abisirayeli bahagarare baze kwirebera ibyo nza gukora, bwira Abisirayeli bakomeze urugendo bagende. Ariko Imana nayo iratangaje, iramubwira ngo nababwira bakomeze urugendo bagende, kandi imbere hari inyanja, iruhande hari imisozi, inyuma ingabo za Farawo zari zihari. Ariko nubwo Mose n'Abisirayeli batabonaga inzira, Imana yari ifite inzira. Imana ishimwe. Nari mvuze ngo nubwo Mose n'Abisirayeli batabonaga inzira, ariko Imana yari ifite inzira. Imana ishimwe. Kubw'inzira Imana yari ifite rero, yari yemeye yuko baca muri iyi nzira y'ubutayu. Ngo barangije, Imana ikora ikintu gikomeye, ifata inkingi yabagendaga imbere, irangiye ishyira hagati y'Abisirayeli na Farawo. Farawo ngo abanza yitegereza Abisirayeli, abareba ubwa nyuma. Imana ihimbazwe. Abisirayeli nabo babareba ubwa nyuma. Imana irangije icamo inzira muri iriya nyanja, icamo inzira. Imana ishimwe. Amateka y'iriya nyanja bajya bavuga ngo mu bujyakuzimu zari metero 300. Nyumvira izo metero. Uwiteka yahise acamo inzira. Arangije yohereza muti Yesu we, tinga z'Imana zirangiye ziratsindagira. Abisirayeli bambuka ahantu humutse. Imana ihimbazwe. Ngo barambuka, ngo Umwisirayeli wa nyuma ageze aho yambukira wa nyuma, umunyegiputa nawe wa mbere ngo ashingamo ibirenge, ngo baza babakurikiye. Ariko Imana hari ikintu yari yakoze gikomeye, ngo amagare y'ingabo za Farawo zaziya yandi 600, ngo Imana yari yoherejemo abakanishi baragenda bazica. Tayaze kota yoherejemo abakanishi baragenda baca amaferi. Aya magare kugenda kukururuka ngo biranga, ngo akururuka ruhiranyije. Imana ishimwe. Ibiguhiga bizaguhiga, Imana yabiciye intege. Ibiguhiga bizaguhiga, Imana yabinanije. Ibikurwanya bizakurwanya, Imana yabinanije. Nta mbaraga bigifite, Kristo aracyahari. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Ngo barangije, ngo ingabo za Farawo, amateka twereka yuko uyu ni wa muhanda waciwe mu gihe gito, mu kanya gatoya. Yesu we nyiringabo, umurengezi wacu, mutabazi wacu, kabidukingi, ucama abantu benshi, unica abantu benshi. Imana ishimwe. Nari mvuze ngo uyu ni wa muhanda wa mbere waciyemo abantu benshi, ucama wica n'abantu benshi, kandi usubirana mu gihe gito. Imana ishimwe. Izi kigomba kukugirira neza, izi kigomba kugufasha mu buzima bwawe. Imana ntago yaguteza ibiguhiga nubwo byaguhagurukira ariko ikurwanira hari. Yemwe bakurikiranye gusenga rwa, nimuhumure Yesu aracyakora, nimuhumure Yesu arashoboye. Ngo Abisirayeli rero ngo baba barambutse bageze hakurya y'inyanja. Ngo bahageze, ngo baririmba indirimbo, ngo ifarashi yari ihetse ibaroshe mu nyanja. Bararirimba Miriyamu atera indirimbo, ngo baranezerwa, ngo barabyina barishima, buzura umwuka wera, barahanura, ibitangaza biraba muri bo, baranezerwa. Ngo ariko hashize iminsi 3, ngo babura amazi, ngo bazembagira muri ubu butayu. Bari bageze hakurya y'inyanja, ngo hashize iminsi 3, ngo babura amazi. Ngo muri uko kubura amazi, ngo bamwe bateza ikibazo, baravuga ngo nta mazi tubonye. Ngo nayo babonye basangararura. Tayazobiriwi. Ngo nayo babonye basangararura. Aho hantu hitwa Mana. Niyo mpamvu hiswe Mana. Amazi yaho yararuraga, amazi yaho yari ikibazo. Imana ishimwe. Igimenya ikibazo ukabona ari ikibazo, ariko Imana izibanga ryo gukuraho ikibazo. Taya narivuze ngo ujye ubona ikibazo, Imana izibanga ryo gukuraho ikibazo wabonaga cyari kikubereye imbogamizi. Imana ishimwe. Ngo Abisirayeli kugeza aho twasomye, ngo Abisirayeli ngo batakira Mose, baramubwira ngo ariko ubundi Mose, nubwo twari tunezerewe, nubwo twambutse inyanja, nubwo byagenze uku nguku, ariko dufite umubabaro, tubuze amazi. Aya mazi tubonye yo ku mugezi witwa Mana, turabona ari mu kwica. Aya mazi atumereye nabi, aduteje uburwayi. Mose nk'umuntu wagiranye ubumwe n'Imana. Imana ishimwe. Mose nk'umuntu wagiranye ubumwe n'Imana afata umwanzuro, aravuga ngo nibutse ibitangaza Imana yakoreye kwa Farawo. Imana ishimwe. Aravuga ngo nibutse ibitangaza. Icyambere arangije ngo aratekereza, aravuga ngo Imana yohereje ibikeri kwa Farawo. Ngo biragenda bijya muri garidirobe, byuzura muri garidirobe, bijya mu bisorori, byuzura igihugu. Arangije avuga ikintu, arabitekereza, aravuga ngo iyi Mana yatumye Farawo avuga ngo ngabo z'Imana nimwumvire aha ngaha, akavuza induru, akavuga ngo ngabo z'Imana nimuze muva aha ngaha. Mose ngo ayigirira icyizere, arongera ayigirira icyizere. Mose ngo arongera atekereza uko
ukuntu Imana yamubwiye ngo ntibakubite inkoni mu mukungugu, bakubita inkoni mu mukungugu, igihugu cyose cyuzura inda, ngo kwa Farawo huzura inda, ngo mu myenda ye huzura inda. Nicyo gitangaza arakibuka, yongera agira umunezero wo kwibuka icyo gitangaza. Aravangiye yakoze biriya na n'ubu biracyabikora. Imana ishimwe, ngo arabitekereza. Farawo ngo afata umwanzuro, ngo abwira abakozi, aravuga ngo mwabakozi mwe nimutere iyi myenda ipasi. Ngo abakozi batera imyenda ipasi, ngo inda zirapfa. Imana ibwira Farawo, namubwira ngo Farawo we ntabwo ndusha amate, ngo indi zikura mu myenda izohereza mu mutwe wa Farawo. Atayazobenema iravuga ngo ko wabwiye abakozi ngo batere imyenda ipasi, nibatera mu mutwe wawe ipasi turebe noneho. Imana ishimwe. Mose ngo arabyumva, Mose ngo arabyumva, aravuga ngo yavuze cya gihe igakora cya gihe na n'ubu iracyakora. Imana ishimwe, iyakurinze kera na n'ubu iracyakurinze, iyakurwaniriye kera na n'ubu iracyakurwaniriye, iyaguhagazeho kera na n'ubu iracyaguhagazeho. Yemwe bakurikiranye ugusengagwa, yemwe inshuti za Yesu, yemwe abantu bakunda ibyo Yesu ashaka, yemwe bantu, yemwe bavandimwe, nimwumve uko Uwiteka avuze. Aravuze ngo Imana uko yakoze cyane na n'ubu iracyakora. Ngo Farawo azana abakonikoni, ngo barebe igitera izo nda, ngo barebe igitera izo nda, ngo baraheba, ngo baritegereza, ngo baraheba, ngo hazamo warurangiza uzi kureba, ngo aritegereza, ngo arebye, ngo asanga harimo urutoki rw'Imana. Imana ishimwe, ngo asanga harimo urutoki rw'Imana. Rega wa mumama we, rega wa mugabo we, cyagihe n'urutoki rw'Imana rwarakurinze. Impamvu kiriho n'urutoki rw'Imana, impamvu wabyaye n'urutoki rw'Imana, impamvu gihumeka n'urutoki rw'Imana, impamvu kiri muri ibyo biro n'urutoki rw'Imana, impamvu utwara moto ukaba nta mpanuka n'urutoki rw'Imana, impamvu urugo rwawe rucyubatswe n'urutoki rw'Imana. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ngo basanga harimo urutoki rw'Imana. Imana ivuganye nawe muri aya masaha, iravuze ngo itanze umuti, itanze umuti, itanze umuti, itanze umuti. Ngo aya mazi ngo yari yabaruriye, yabamereye nabi, ariko Mose ngo asenga Imana, ngo yigirayo, ngo yegera Imana, abwira Imana ngo Uwiteka we, barongeye baratatse, barongeye bavuza induru, ariko ndagira ngo Uwiteka wongere unyereke. Imana iramubwira ngo cigiti, ngo acigiti, ngo aciye igiti ashyira muri ayo mazi. Hariya twasomye biriya bice 15 umurongo wa 24, niko havuze. N'abantu bitotombera Mose, baramubwira ngo turangwa iki? Mose ngo yegera Uwiteka, Uwiteka aramubwira ngo cigiti, ngo ashyira muri ayo mazi, ngo ashyize muri ayo mazi, ngo amazi araryohera, ngo baranywa bagubwa neza. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ngo bazamuka bavaho bagera ahantu hitwa Irimu, ngo basanga amariba 12, basanga imikindo 70, nabyo bifite icyo bisobanura. Ngo bashinga amahema, ngo bahasabira inyama. Ariko reka nkubwire, Imana ivuganye nawe, iravuze ngo mu kibazo cy'umubabaro wari urimo, umugezi witwa Mara wakumereye nabi, urugo rwawe hakubereye ibibazo, mu ngorane n'ibibazo, uburwayi bwawe hakubereye ibibazo, yakubereye Mara. Ariko Uwiteka avuganye nawe, aravuze ngo aguhaye umuti, atanze umuti, ashize umuti muri ibyo bibazo, ashize umuti, aguhaye umuti mu burwayi, aguhaye umuti, urugo rwawe rwarasenyutse, Uwiteka atanze umuti. Imana ishimwe, wa mukobwa we, wa musore we, kubaka byaranze, Imana itanze umuti. Imana ishimwe, Imana ikoze ikidasa ku buzima bwawe, Imana irakubatse. Imana ishimwe we, taya woze bonema, hari ibyanze wanze kubyara, dayimoni akwizingiraho, ariko Imana ivuganye nawe, iravuze ngo itanze umuti ku buzima bwawe. Akira urubyaro mu izina rya Yesu. Mu biro urimo, aho wicaye, aho ukorera, mu bucuruzi urimo, dayimoni yakwizingiyeho, ariko Imana ivuganye nawe, iravuze ngo itanze umuti. Akira umuti, akira umuti, akira ububasha, akira ubushobozi, akira wowe uba hirya no hino, yemwe baba hanze, aba Burayi, muri Amerika, Aziya, mu Rwanda. Imana ivuganye nawe, iravuze ngo itanze umuti, itanze umuti. Bamenyesha ikintu gikomeye, ntabwo Imana ubwayo yakora ikosa yo kugutesha agaciro. Reka bamenyeshe yuko Imana ibaza ukwezi ku bantu bawe. Imana itanze umuti ku buzima bwawe. Reka dusenge tubabwira yuko Uwiteka ashoboye byose, kandi atanze umuti hagati y'ibibahira, atanze umuti. Reka dusenge. Mana turagushimiye kuri umwami wawe, sengera abantu bose muri rusange,
ndabasengeye Uwiteka kubw'uyu muti ubahaye, kubw'uyu muti utanze, abantu baha ubuzima abo byari byaranze ubahe gukunda mu izina rya Yesu. Dusengeye abarwayi ubakize, buri muntu wese ufite ikibazo icyo ari cyo cyose utanga umuti mu kibazo. Turagushimiye kandi wowe ujya ubikora kandi ubikore neza kuko uri Imana isubiza ugasubiriza mu gihe. Turagushimiye kuko amen. Imana